Kakajwi. Niki wangegera? Kakajwi. Ye. Aho uri hose wakigoryi we. Ii, wowe se aho uri mama uri he? Mageragere. Ayi, bakujyane bakuhezeyo. Umaze iminsi widegembya, wigira ingegera, ukigira ngo mbese ntago ngo leta ibikureba. Ishyano akabona idururu hambirwe ajyana ndatubura, bagutubure, bagushyire mu magereza abiri nawe bagutubure. Ikigoryi ni wowe, urenze no kuba ikigoryi uri umuhirimbiri, warenze no kuba umuhirimbiri uri umutanga wo gahamba we. Ajyana n'umutunzi uragatuburira mu kuzimu, akagutubura akaguha nyoko. Yagera uko iseka isa n'agatukuri kuru gatukurije kameze nk'umuneke wahiriye mu gasozi k'inyabudodo. Asa nk'umuneke wahiriye mu gasozi k'inyabunene. Ukuntu asa nk'agatoki kahiriye ku kanero. Ariko wa mpano ya bene wanyu we, uri kunyasamaho unshaka iki? Aho bagushize ntago uri kuryama ugasinzira. Ayi, ntiwaryama ugasinzira kubera ibyo wakoze. Ingegera narayiburiye ati wamuhirimbiri wereka gutuburira abanyarwanda, kikagira gutya ngo jyawe ngo nazanye amafaranga mu kanwa, ngo nazanye amamiliyoni mu kanwa, urakazana umura mu kanwa. Ngo abandi bana bafite nyashi ndarahiye, naho uwo navuze yirirwa yanitse akabaho ku ibarabara ngo turi amagwejara ajyana. Aso wabivuze we nabanze yire akabuno ntako, ukuboko ni uduhirimbiri, ubuguru ni ububaho. Ayiga data ase mama wadututse nguhereye njya mbareka nanjye n'ubundi ntabwo njya nivanga mu bintu, ariko ingegera yagerageje gutuka umuhungu wa Gatanazi ngo nigweje aho kagwa mu nduba we, umusaya mu byatsi we bite birimo injejenge. Wangegera we, uratwita amagweja, waratubyaye. Washaka ngo umuhungu ngo wa perezida wamukulahe, wamukulahe wangegera we. Ayiga data ase abantu barifuza n'imbwebwe zikifuza mama. N'umuhungu w'umukarani ukaba uzamubona muhirimbi ututse abantu, uragira urabwera bweje ngo abasore bose bo mu Rwanda bose n'umuhungu wa Gatanazi ngo turamagweje ejuke muri Nyabarongo muhirimbiri. Nazanye isupa n'ubundi nuko mbaye kure mba ngukubise isupa n'ako gatafari kawe katariho kagasubirayo. Nk'uko mubizi ndacyari mushyashya muri Amerika, noneho byankomeranye mwa bantu mwe, byankomeranye. Wa muhungu tubana namwivumbuyeho, ndavuga ngo ntashye iwacu, none nabuze mu rugo. Mu rugo ni he? Amazi yose ni umweru, iyi kawunga nayo ibiva hejuru byayimanuye nabyo byohereje ikonje, amaguru nenda gupfa. Mwana, mwana wa mama, umuhungu wa Gatanazi mpfiriye muri Amerika we, mu rugo ni he? Uramenye ako kantu ni kabi. Amazi yose arasa niba ibizungu by'ibiwerewere, nta cyasohoka hanze ngo ukibaze. Nyamara we ziba nawe zibwa nazo zatubunuye aho uryame basi hano hasi, umugira neza azaza mfashe. Ntabwo kajya gushaka nawe akabotike hano hafi ka kazungu umuntu yakugamamo iyi mbeho. Mana, nk'uko wafashaga basogokuruza, ngari nako zadufashiriza ingegera yacu pundati. Ariko mwangegera mwe, pundati mumushaka iki? Ngaho ngo umukobwa baburungushiye ngo bateye inda ngo ni Yago Pundati, ngaho ngo uwo wibye cano ngo ni Yago Pundati, ngaho ngo wakoze ikirori ngo bakinnyamo ngo ni Yago Pundati. Umuhungu w'itabagwe mumushaka iki? Ye, hari uwo yatwaye. Yatwariye isambu, hari uwo yatwariye umugore, hari uwo yibye akagurube, hari uwo yariye iwabo. Byagenze bite? Ariko noneho, Mana yanjye! Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Umuntu wese ushaka kubwejagura ngo ni pundate, umuntu wese ushaka kubwejagura ngo ni pundate. Mwabuze ikindi muvuga? Mwabuze ubugegera muhubaguza butari pundate? Yago, yago, yago. Umva nyeka ababwire, hagize njya umuntu ntondagira kuriya, namutuka igitutsi kizamukurikirana, akaba yanarwara paralysie, akazajya yaza akabona mu idirishya mwampirimba irimo.